uyu mukinnyi yari kapiteni wayo yayijemo mu ntangiriro za sezo 2022-2023 kuvanga yari sezo ya kabiri akiniyemo ariko baheruka kumwongerera amasezerano ntabwo aje muri yari free agent Lyon Sport yaguze kontra muri ikibe bita AS Pekin sibyo bintu byo kushakisha ushoje reka ariko umukinnyi ushoje ubundi wapfa kumubona yicaye ushoboye ahubwo namenye yuko iyo ushoje bakakurekura ubudashobo haba ari ikibazo kazo buriya ngo Patrick namenye amazi iminsi ngo yigeze kujya mu Afrika burengerazuba nawe ngo arimo ashakisha abakinnyi agera no muri Senegal ngo yamaze iminsi 10 hari yakigeze kuba Patrick atari mu Rwanda bakaba bafashe konje ngo afashe kiruhuko hari nabatangiye guhwibisa ngo Fidel ngo yaramwirukanye ntibuka ya nama ibase y'inyanza babaza ngo ari hehe babaza ngo ari hehe ngo Patrick ngo ari hehe ariko perezida baba tarahari genda atari ndabizwa hari nta kibazo Patrick yari yagiye muri Afrika y'uburengerazuba ndetse anagira mu gihugu bita Senegal ari gushakisha abakinnyi urango na Aliun Swane muganiriye ngo akubwira yuko Patrick babonanye bakaganira hehe ngo barabonanye rwose ariko na APR nayo urumva ntiyari yicaye irimo ishakisha abakinnyi ubwo Jadona yaraho urumva APR na bamuriyo APR na rero aho bahuri niba tarahamubanjirije APR aho bahuriye na Rayon Sport muri duel ku mukinnyi aho ngaho urumva ko Rayon Sport bahita bayigomba kuberera bahita bayihutaza rwose ntabwo wapeze intare ku mafaranga kareka ni ukudandabirana bahise bakurikirana rero azajya bareba mu gihorihori babona uno mukinnyi uyu mukinnyi ngira ngo ababonye cyangwa se abakurikiye shampiyona Senegal ari mu ikipe y'abakinnyi 11 beza ba sezo muri iyo kipe y'abakinnyi 11 beza ba sezo ayihuriyemo na Aliun Swane muri defense centrale muri axe centrale kuko n'umukinnyi ukira muri axe centrale numva ngo Aliun Swane wa APR wari mu ikipe ya kabiri AS Jaraf ndetse n'uyu musore ngo witwa ubundi bamwita Omar Nyeng ntabwo ari mukuru afite imyaka 23 bari mu ikipe imwe na Aliun Swane ikipe ya sezo yabitwaye neza mu mwaka muri Ligue 1 uyu mukinnyi nawe wenyine muri ikipe y'abakinnyi 11 ni nawe mukinnyi wenyine w'iyi kipe ya AS Pekin kuko muri abo bakinnyi 10 ngira ngo barabibona kazungu urabona ko muri axe harimo uyu ngo witwa Omar Nyeng wo uri kumwe na Aliun Swane wakiniraga ikipe ya Jaraf kuri kabiri akaza umukinnyi witwa Sheikh Sari wa Tenget umunyezamu wa Tenget Tenget ariko kundi bafite bose muri Mediane harimo umukinnyi wa Tenget witwa Abdulika ndetse n'uwitwa Mamesa Elgey kino kipe ya Stade Dombour imbere yabo hari umukinnyi wa Jaraf kuri cyenda akaba umukinnyi wa Jaraf ku mpande akaba umukinnyi wa Gediawaye FC ndetse uyu eme ukina ku 10 n'uyu kipe ye ni Jaraf wa Jaraf akinagana ari Yusuwane wose imashine Jaraf yabaye akabiri Tenget ibi ya mbere niyo yatwaye igikombe cya shampiyona muri Senegal ngira ngo urabona ko ari n'amamva hari ifitemo n'abakinnyi benshi n'umutoza Sheikh Gueye ni wa Tenget ariko icyo twashaka kugaragaza ahangaha ni uko byibuze urabona ko aya makipe yacu uburyo ari kujya ku isoko arimo arakurikirana agakora scouting neza akigerera kuri tere bitandukanye n'uko bizeraga abitwa ngo naba agents sometimes banabashukaga nabo batajya kuri tere ahubwo bakorana ngo n'abantu bari muri ibyo bihugu bakaboherereza abakinnyi abo nabo bagahita boherereza amakipe agasinyisha nta makuru yandi ashatse yishakiye niyo mpamvu tubyita nk'uko komisiyoneri ngo bamaze kwizera ngo wavuganye nabo ese ariko nkanga niba umukinnyi tubona yakina ya kujya Afrika y'uburengerazuba buri munsi kandi bitanahenze kuko amafaranga ari cyugendera kuri telefone amafaranga mwatakaza kuri abo bakinnyi mutazi nyine mwumvise muhawe nabo bantu none mutazi ayo watirigamo indege ugakora abakinnyi babiri kandi beza bitandukanye no kugenda kugura abakinnyi batatu batayibugira ikintu na kimwe bakumarira
abataka batarebutse nka babiri ugasanga ntibatsinze igitego kimwe kandi arabataka ubahemba igihumbi cy'idolari ushobora kugura Charles Barakaza umwaka wa mbere ntibikunde muri Rayon ariko umuguza ahantu yari muri mu ba top scorers mu mibare ye imibare ye yavuga mu office ubundi nta muntu ugura adafite cyagenderaho scouting ku nikorwa urabanza ukamenya ngo ngiye kugura umukinnyi wo kuri poste ye keneye umukinnyi kuri poste ye ku mwanya wowe icya kabiri gikurikiraho ni scouting nyine gushakisha umukinnyi ese yakinaga ugakurikirana nyine ahantu ari yakinaga niba wenda muri champion ya Senegal harimo amakipe 18 mu mikino 26 buri kipe yakinye uyu mukinnyi akinye match zingahe ese yabanzagamo urwego rwe n'uruhe yitwa urwego n'uruhe influence muri club niye ashobora no kwenda yari umukinnyi wo mu ikipe yabaye ya 10 mu makipe 18 ariko byibuze mu kigero titulaire yakinaga kimwe nkuko ushobora no kugura n'umukinnyi nta pere yaguze muri Bugesera cyangwa se na Lyon Sport yaguze mu Magaju kandi nta bakinnyi twabonaga ba performing neza Magaju na wenda na ya 10 uyu mukinnyi ashobora kuba ari mu ikipe ya 10 mu makipe 16 ariko umukinnyi influence ye influence yari iyihe akora itandukaniro ntiyari mu bakinnyi beza numu defense rwo mu kipe ya 5 ariko ari mu kipe ya sezo ibyo nibyo tuba dushaka wa mu kipe ntoya ariko ugaragaza ubushobozi cyane ntacyo bitwaye anje yaguzwe muri muhanga ari mutoya ariho agaragaza itandukaniro ko ari umwana muto umukinnyi muzo muri muhanga ushoboye manzi tiriye muri marine ari umukinnyi muto ugaragara ko ashoboye Rayon Sport ijya kumugura birashoboka ko umukinnyi ashobora kuba mu kipe ntoya ariko akora itandukaniro afite urwego rwa bari kipe nkuru nikindi none se ubu APRFC ntiyaguze mu ikipe ya Asante Kotoko yabaye ya gatandatu se muri sezo muri Ghana harya yabaye ya gatandatu uno mwaka umukinnyi wa Kotoko ape yaguze yakinaga yakinaga avuye mu gikombe cya Afrika n'ikipe y'igihugu ya oya no muri Asante Kotoko muri Asante Kotoko ari titulaire yahamagarwaga mu ikipe y'igihugu nkuru yavuba urumbiye byose nyine nibyo abantu bagenderaho bagura abakinnyi umukinnyi yaguhenda ariko avuga byibuze nguza umukinnyi ahavuye ndahazi ahavuye uburyo yitwaraga ndabizi narabikurikiranye bitandukanye na bya bintu byo kuvuga ngo nizeye ngo uyu nguyu mu manager oya ntibishoboka ibyo nibyo manager akorana n'abandi ba managers nibyo twavugaga hano iyo uvuze ngo umukinnyi ngo ari muri test ibyo bintu turashaka kubirenga tukanabyibagirwa rwose yes tukanabyibagirwa ngo umukinnyi yaje mu gerageza ngo yaje mu igeragezwa come on kinyaza mu igeragezwa gutese uri ikipe ushaka kwitabira imikino nyafurika ngo uragerageza abakane ngo yaje mu gihe ariko buri Tanzania uko amategeko yaho atemerera n'abakinnyi b'ibyishuro nk'ibyo ngibyo ari mu bizina byo burya se Tanzania hari kicuta kina utakanagira hariye bazana umuzambu w'ondwa ba mu Brazil wo mu kicuta cya gatatu muri Brazil bavuze ko umukinnyi byibura utavuye deza mu division ntago wamwemera amategeko yawe amategeko araharanditse ntabwo bapfa kuzana umukinnyi gusa batoraguye aho babonye hose oya icyiciro cya mbere bikabije icya kabiri kandi nabwo bigaterwa n'ibihugu hari igihugu badashobora kwemera icyiciro cya kabiri ubu rero umukinnyi ngo avuye mu cyiciro cya kane ngo aje mu igeragezwa icyiciro cya kane muri Brazil iyo aje mu igeragezwa abantu bagera gushidikanya Espoir rero yankanze ihitima. So byibuze rero urabona ko uyu mudefenseur umuntu yakwizera ko no mudefenseur uvuga ngo Mitima Isaac Aimable Nsabimana ni bamwongera amasezerano. Araza babiri sumwe. Ari babwiye mbere. Kuko numvise ko ngo ba Emery na Fosse baraganiriye ariko ngo bakifuza ibintu by'imirengera kandi ngo bashaka umwaka umwe. Umukinnyi ngo wagucaga miliyoni 15 ku mwaka umwe aremere. Oya. Sinzi niba rero nabashatse bo baraganiriye baraganiriye ho na Emery rwose baraganiriye even na Fosse baraganiriye barabumva reka kunegosiya si ibintu se biri sifu kunegosiya n'uburenganzira bw'umuguzi n'ugurwa nabyo dore ikintu bise binyereka Hitimana Rayon Sport nture ubona ko izana n'umudefenseri by the way aragira no mu Rwanda uyu munsi kuko ajaje gusinya by'ingenzi ibindi byarangiye transferi ekipe yibona ngangaye barabivuganye byose weje gusinya ikintu binyeretse ni uko Rayon Sport ishaka kuba ifite izindi surprise imbere nta kubeshya ntabwo natekereza ko ibintu yabikora Rayon Sport
na ibaraga muri kano karere kuno yagurishije ba Richard ngaho yaguze abo ba Paplay ariko kumva ngo namenye naye namenye ku mugoro ko namenye ngo yagiye muri Afrika burengera zuba agatembera kare ba champion kare ba match gari nabwo yabonye no mu defenseur birashoboka cyane ko tushobora no kubona n'indi ntwaro mu minsi iri imbere ndakubwiye ngo n'indi ntwaro hari ibintu bimaze guhinduka kandi nge nemera mbabwira hari ibintu twagiye tubihagararaho kandi hano umusaruro bitanga nkubu bavuga ati nomero 10 ni muhagire ariko ajye mu mibare n'ikifatika ugasanga ntayafite ariko kubera ko ari umukinnyi w'umunyarwanda rimwe na rimwe n'amaranga mutima kazamo ugasanga hari urwego twananiye kurenga Rayon Sports abadefenseri ah ni mitima na Nsabimana Aimable kandi rero rushwa amanota arenga 10 n'urugero muri shampiyona none se abadefenseri rwabo ubashyize ku munzani niyo bakwiriye kurinda Rayon Sports ashaka igikombe cya shampiyona igisubizo ni wowe polisi yabaye karindwi muhagire ni ukora ukwiriye gukina 10 ya polisi igisubizo ni wowe ariko abayobozi b'amakipe hari icyo barimo kutwereka kirenze ibyo dutekereza niyo mpamvu ugena bishimye tuve muri bya bindi twamenyereye kuvuga ngo ni ngo ariho ngo ruboneka ngo ni umukinnyi ukomeye cyane gute ugereranije nande ukomeye se agiye mu matsinda abanzamo mu kipe y'igihugu gute ariko aperi barishaka kavuga ati dukeneye urusha ruboneka niba ruboneka azamurusha nta kibazo umunyamahanga azicara ariko ikintu cyo kuvuga ngo urabona ngo rega ngo ufite ruboneka ngo ukagira na kanaka ngo ikipe ngo ibikomeye oya uru rwego bararurenze niba uri umwene gihugu urwanira umwanya n'abanyamahanga n'umurusha imbaraga barafina n'urusha imbaraga umuwinga w'umunyamahanga uzaza nta kibazo kina ubwo rero niyo mpamvu gene iki cyareyo nagitekereje nsanga nicyo kuki wizera ngo mitima urumva uvuye kuri mitima ni Faustin ni Bayisenge bari kuri muri Kenya kuba ari abanyarwanda bene bacu ni byiza ariko kuri reshaga igikombe cya championat ubwo uri mu gisubizo oya bavuga kuri reyo yabaye kabiri irashaka igikombe cya championat umusimbura wa mitima ni Faustin umusimbura Nsabimana Aimable cyangwa barwanira umwanya ni Bayisenge ni ukuvuga ngo uracyari ahantu hamwe ariko kazo ku rusiga rumwe nongeye ku hari umuntu unyandikiye ubutumwa mpita nongera ndari checkinga ndareba uzi ko qualification games z'igikombe cya Afurika zizakinwa mu kwa 9 kwa 10 kwa 10 na kumwe this year uyu mwaka ubu nibwo nongeye kubireba neza ariko nangiye yarabimbwiye kandi si mu kwa mbere se Oya kandi ntabwo ari mu kwa Oya ni mu mpera z'umwaka kandi iri mu kwezi kwa 12 ku mwaka utaha none se amajonjoro ukayishyira ubu ngo bimare iki kintu nanjye kintangaje yeye impamvu nari cyangwa ni ukugira ngo qualification zirangire iza mundial ntihagire ikintu kizagira gute oya byo bari kare cyane ntishoboka uzakina kuko itumye nongera kureba neza nanjye nziko babitegura hari inkuru hano mise nsoma ahubwo mwereka ko qualifiers murebe niba kandi itazaza mu kwa mbere kuri uyu mwaka oya utangira yo kandi yo izaba mu kwa 12 kwa ku mwaka utaha byaba ari kare rero byaba ari ibikiza ngemero kabavuga ngo kubera ko nta mwanya uhari kandi izaba nongera ndareba kwa mugani ni ukubera iki umwaka utaha se nuko harimo ibintu by'amajonjo ari gikombe cy'isi baba bakabije baba baje kare cyane ubundi bya bindi bagenda bazana match ebyiri ubundi mukazakina ebyiri gutyo umwaka ukarangira mukina gutyo ubundi uko mbizi so kazungu nubwo nibyo bavugaga dusubiye aho waruri Rayon Sports ubwo ni umukinnyi wa kangahe isinyishije no gusubira inyuma kubara duhereye mu izamu muzamu bamwita Patient Kuriyo reka tuze tubanze twamamaze tugaruke tubabara Patient Omborenga Rukundo Abdulrahman Umarishari